Akanyamasyo ni inyamaswa yo mu bwoko bw'ibikururanda, kakaba kari mu nyamaswa zihinduranya ubushyuhe, bivuze ko gafata ubushyuhe bw'aho kari. Kisangije umwihariko wo kuba gafite igikonoshwa kabamo ku buryo bukarinda buri kintu cyose gishobora kugahungabanya. Mbahaye ikaze muri kino cyegeranyo kigufi, aho tugiye kugaruka kuri byinshi wamenya ku kanyamasyo. Njye nitwa Charles Gahigana. Utunyamasyo tugiye dufite ubunini n'uburemere butandukanye. Akanyamasyo kanini ko mu nyanja gashobora kugeza kuri metero 1 na santimetero 50, kakaba kapima ibiro biri hagati ya 272 kugeza kuri 680. Akanyamasyo ko muri Galapagos kororewe mu kiraro maze gashobora kugeza kuri metero 1 na santimetero 80 ku biro bigera hafi kuri 260. Hari n'utunyamasyo dushobora kuba duto ku buryo agakuru kareshya na santimetero 8 kagapima amagarama 142. Akanyamasyo kihariye umwihariko wo kuba kari mu nyamaswa ziramba cyane ugereranyije n'izindi, kuko gashobora kubaho kugeza ku myaka 80. Ariko kandi utunyamasyo tunini two mu nyanja dushobora kubaho kugeza ku myaka 150. Utunyamasyo turimo amoko abiri, hari utuba mu mazi n'utuba imusozi. Gusa uzasanga utuba ku butaka dushobora no koga tukaba twajya mu mazi. Igikonoshwa cy'utunyamasyo two ku butaka kiba kibumbabumbye, gikomeye cyane kandi kiremereye. Ni mu gihe utwo mu mazi two tuba dufite igikonoshwa kimeze nk'ikirambuye, kidakomeye cyane kandi kitaremereye. Ibi bikadufasha kwihuta igihe turi mu mazi turimo koga. Utwo ku butaka kandi tuba dufite amaguru mato atsindagiye adufasha kwikorera imbaraga z'umubiri watwo. Ni mu gihe utwo mu mazi two amaguru yatwo aba yoroshye cyane ku buryo bitworohera koga mu mazi. Utunyamasyo turimo amoko agera kuri 360. Wadusanga ku migabane yose y'isi ukuyemo Atlantike. Ahantu ku isi wasanga utunyamasyo twinshi ni mu mazi yo muri Indonesia, mu kigobe cya California no mu gace k'inyanja ya Caraïbe. Utunyamasyo twose ntitugira amenyo. Kugira ngo dushobore gukatakata ibyatsi, dukoresha iminwa yatwo iba ikomeye cyane imeze nk'iy'inyoni. Reka tugaruke ku gikonoshwa cy'akanyamasyo. Iki ni igice cy'ingenzi kikagize kandi kigatandukanya n'inyamaswa zose. Karemanywe nacyo ku buryo kadashobora kugisohokamo. Gikozwe mu bikono by'amagufwa bigizwe n'icyo bita keratine, byegeranye cyane bishamikiye ku mbavu. Igikonoshwa kiba kiremereye cyane, aribyo bituma kagenda gake. Kubera ko kadashobora kwiruka ngo gahunge umwanzi, iyo kumvishe kugarijwe gahita kihisha muri icyo gikonoshwa cyako kakagifunga. Iki gikonoshwa kirakomeye cyane ku buryo kukimena bigoranye cyane. Ingona iri mu nyamaswa zifite ubushobozi bwo kumena icyo gikonoshwa. Naho izindi nyamaswa zifite ubushobozi bwo kwica akanyamasyo ni izifite amenyo ndetse n'inzara zishobora gucengera muri icyo gikonoshwa zigasohora umubiri wako zikawurya, igikonoshwa kigasigara ari mutaraga. Mu busanzwe akanyamasyo kaba konyine, ntigakenera gusabana cyane, ariko igihe cyo kwimanya iyo kigeze dukora urugendo rurerure dushaka aho twajya gushaka aho twakwimanira. Utwo mu nyanja two tugira ahantu duhurira tukimanya. Akanyamasyo gatera igi riburungushuye cyane rimeze nka ping pong. Iyo igihe cyo gutera kigeze, akanyamasyo gatera igi ryako mu mucanga ubundi kakigendera ntikongere no kuhagaruka. Ubushyuhe bw'umucanga nibwo burarira iryo gi ryako. Iyo hashize iminsi igera hagati ya 70 n'120 bitewe n'ubwoko bw'akanyamasyo, akana kamena igi ubundi kagasohoka kajya mu mucanga mu gihe kigera ku byumweru 2, ku buryo nta kintu gishobora kukarya. Iyo ibyo byumweru bishize kaba kamaze gukomera, ubundi kakazamuka kagatangira ubuzima bushya katari mu mucanga, kadafite na nyina, kibeshejeho ubwako. Akana k'akanyamasyo kaba gafite igikonoshwa cyako gakoresha kirinda, kandi kaba gafite ubushobozi bwo kwitunga ubwako nta wundi muntu ukitayeho cyangwa se na nyina katamufite ndetse n'izindi nyamaswa ngenzi zako. Ngibi ibyo wamenya ku nyamaswa y'akanyamasyo itangaje cyane. Ishobora kubaho imyaka myinshi bitewe n'ubwoko bwayo. Nk'uko twabibonye, hari izishobora kubaho kugeza ku myaka 80 ndetse n'izishobora kubaho kugeza ku myaka 150. Niba wakunze iyi nkuru ya kano kanyamasyo, kanda subscribe, ukore comment, like. na share, tujya tubana mu bindi biganiro. Nitwa Charles Gahigana, hasta la vista.